usanzwe ukina uyu mukino ubona ari iki gikwiye gukorwa kugira ngo umukino wa karate urusheho kugera ku rwego rwiza rwisumbuye kuruta urwo uriho ubu ngubu mu Rwanda? umukino wa karate mu Rwanda mu Rwanda ikintu turabura kwitabira amakompetisiyo menshi. urabona iyo kompetisiyo zigiye kuba hari ukuntu bakuramo abantu bakeya erema nkeya ngo ziba arizo zigenda kubera ikibazo cy'amafaranga nyine bigatuma bose batiyadabuta ngo babashe kwakira yuko bagenda ku kibuga ugakina ugahura n'undi muntu wo mu kindi gihugu. Yenda abantu bava hanze, iyo uteze indege ugiye mu kindi gihugu uravuga ngo ntago nateze indege mvuye mu gihugu cyanjye ngo ngende mu kindi gihugu ngiye gukora ubusa. Hano twakiriye nko mu Rwanda ntago bose bari kubasha kubyumva neza kuko dusa nkaho nta ntambwe ndende twakoze aho tuva ngo tugere aho tugera. Ubu ngubu yenda batangiye kubyumva, batangiye kumva experience, batangiye kwiyadabuta bumva ko ibintu byose bishoboka. Nka buriya Emery na Vaneri basa nkaho bafunguye amaso y'abantu benshi bakumva ko ibintu byose bishoboka. Bano barabu baguhagarara imbere ukagira ngo ni ikindi kintu, yenda ni umuntu udasanzwe kuri imbere, ariko byose birashoboka. Twese tugira amaguru amwe, amaboko amwe, turabura experience muri make ngo twitabira ama match menshi ngo dusura ibihugu byo hanze tumenyere. Ndumva ari cyo kibura. Hanyuma ubundi babazi wowe amarushanwa mpuzamahanga waba waritabiriye nangahe? Ni ubwa mbere nitabiriye amarushanwa mpuzamahanga. Reka tugushimire cyane kuri uwo mwanya wawe biduhaye kutuganiriza n'ikindi kintu tugukenera kandi utizera kuzaza. Murakoze cyane. Ubu rero akaba ari Mbabazi, umwe mu bakinnyi ba ekipe y'u Rwanda utuganirije atubwira byinshi. Nabyumvise yavuze n'Ikinyarwanda, ntabwo ari Ikiganda cyangwa se Igiswahili ku buryo mutabyumvise. Turimo turareba umusore wo muri Senegal ahangaha Diop ahangaha, ariko utari wava muri studio. Reka twanarize no kuri uyu mukino urawumenyereye cyane. Uko urimo ubona aba basore babiri uriya munya Senegal ufite tentire uramubona ute? Maze urazibona gute? Ninde ushobora kuba yatsinda kubera iki? Uno mu Senegal afite experience, niko yari yamaze kubona amanota ye 3 mu gihe George Frank wo muri Cameroon afite inota 1. Yes, uno munya Cameroon aratagetinga, afite time management, asa nk'umuntu ubimenyereye, amenyereye ikibuga. Ntabwo yenda ndumva atari nk'ubwa mbere yaba yitabiriye, niyo mpamvu asa nkaho ari gukontorora abantu mu mutwe. Nyine iyo uri mu kibuga ufata umuntu ukamukontorora mu mutwe ukamugira nk'umwana, ukamukoresha amakosa, ukamukoreraho inota weho atagukoreyeho inota cyangwa gukoresha ikosa. Ariko kugeza ubu ngubu Diop ari imbere n'amanota 3 uriya Musenegal ufite tentire. Hari igihe uhura n'umuhanga bigasaba ko ubanza kumwitondera. Wenda kuri uyu Musenegal w'amatentire uyu twavuga ko tekinike ze hanini ko wamubonye ugerageje gusobanurira abantu batazi karate, ni iki kirimo kumufasha gutsinda? Akoresha amaboko. Iyo ukoresha amaboko ku muntu mugufi ya buriya ubasha kumujya hejuru. Iyo ugiye hejuru urambura akaboko akagasangamo. Niyo mpamvu ari kumutsinda rero. Basha kumushyiraho ukuboko akamwinjiramo hejuru, ariko noneho hari igihe ushobora kuba ari muremure aramusumba, undi akaba ari mugufiya, ariko noneho tujya tubona ko umuntu mugufi rimwe na rimwe ari ashobora gutsinda umuremure.
umugufi kugira ngo atsinde umuremure ni ukuvuga ajya hasi, iyo agiye hasi abasha kumukubita mu nda. umuremure iyo arambuye akaboko gaca hejuru, gaca hejuru, ariko iyo atabashije kurambura akaboko wa mugufi amutanga amanota. biri bundi biremewe ko turayibonye hariya ko ni amakosa akomeye cyane. Ntabwo mu kibuga umukinnyi ahagarara arbitre atarasifura. Iyo uhagaraye bashaka kugukubita nka kuno bamukubise inota bakahita barimuha kubera yahagaraye mu kibuga batarasifura. bigaragara ko ntabwo yabashije kugira concentration neza. Ari igihe wirara ukavuga ngo wakoze inota ariko arbitre ataribonye bataguhaye amanota. Icyo gihe iyo adversaire wawe agukubise inota bahita barimuhereza. Kandi biragaragara ko uyu Mukameruni asa naho ambulance yamushiranye, asa naho yatangiye kunanirwa. Yananiwe aramurusha igihaha. Kameruni bigaragara ko yari yananiwe. Uyu rero ni Diop, akaba ari we utsinze, akaba ari umusenegale. hariya buryo yagiye mushyiramo utuntu hariya. uriya mugeri Dayiru ubwaho nubwo asa amanota 3. Umugeri ni amanota 3, ukuboko ni inota 1. Ariko hariho n'umugeri w'amanota 2 bawita ikibando, bakubita mu mugongo cyangwa mu nda. uyu akaba ari umutoza we